nange kukushimira guhikaze ubudahwema gukurikiranira hafi ibiganiro bya Florie TV Show. Uyu munsi tugarutse tugushimira wowe uri mu Rwanda, wowe uri mahanga udahwema kudukurikiranira hafi. Bumve ko umusanzu wawe tuwuha agaciro gakomeye cyane. Uyu munsi tugarukanye n'indirimbo yitwa EDENi ya Eazy. Musanzwe mumuzi mumumenyereye mu ndirimbo nyinshi zirimo Inana, Faster Faster, Amashimwe, Amashu ndetse n'izindi zitandukanye. Eazy ni umuhanzi umanajingwa na GT Business Group Limited. Ni indirimbo yakozwe na producer Element L akiri muri Country Record. Mix and mastering bikorwa na Bob Pro. Director ni Sami Switch. Director and creative video editor ni Chris Eazy. Uwari ubihagarariye byose ni Junior Giti. Ni indirimbo nziza cyane ibyinitse iri mu butumwa. Reka mbumvisheho gato cyane ku ndirimbo yitwa Eden ya Chris Eazy. One time I touch on your body, Jose movie my crazy. Your love is over me. Come on, oh yeah, baby.